Mu gitondo cya kare nibwo imodoka y'abasirikare yari ihagaze imbere y'inzu dupakiramo imitwaro yacu. Abakozi itimba bari baje kudusezeraho, bagenzi banjye bo mu ishyaka bari bahageze bashyira imizigo yacu muri site ya bivugisha. Badutwaye ariko umugabo w'ingirakamaro wajyaga atugira inama nziza. Oya rwose umenya ari abanzi bamureze be ngo bave hano. Yivugiraga neza rwose. No mu biro ntube wakeka ko afite amashuri y'ikivu. Erega n'ubundi kwirata ntibyari bikwiriye uwize. None se ko twese tuba tuzi ko aturusha byinshi, n'ubundi turebye hirata umuswa. Uwo mugore yaganiraga hirya na bagenzi be, abagabo babo bakoreraga muri uwo mujyi. Yarabasekeraga ariko ugasanga bo batishimye. Jye nari nzi ko nawe atarasamajwe n'iyimuka ryacu, nubwo yabishaga bamusezeraho. Nuko byose birangiye kujyamo, ndamwuriza twicarana imbere muri kabine. Inyuma hari abasirikare batatu. Imodoka bayiha umuriro, abandi baturebana agahinda mu madirishya. Abagore bo nabonaga barira n'uwanjye yihanaguza mu maso imishanana yari yifurebye. Imbere hari akavatiri k'umutegetsi wacu wari ugiye kunyereka abaturage. Nagendaga ncecetse ntekereza uko nzifata mu baturage nzategeka, niba nzajya mbakubita bansuzuguye, niba se nzabamarira mu buroko mu gihe bazanga gukora icyo nifuza. Byose byamberaga amayobera n'ibyo nari narize, nabonaga ntacyo bizamfashamo mu gukurikirana kwanjye. Numvaga ko nari nsanze injiji zabatindinya kujya n'abanyeshyari. Nanyuzagamo nkitegereza muri ranyana nkabona yibereye mu yindi si. Numvaga ko nari mukuye mu ijuru mujyanye mu rwobo rwa bayanga. Tugiye kugerayo numva mbajije ati, urandebera iki? Ubwo ndamwaragura ikambura icyo musubiza. Noneho anyereka agashyamba abanzi bari barigeze kumfatiramo mvuye mu misiyoni. Ndamubwira nti, buryo uzi kwibuka, imbere yacu hari agahanda kagana ahahoze ari kwa shefu gakikijwe n'ibiti bya sipure na barakatsi. Ibyo biti bikoze agashyamba nari narabibonye binyibutsa byinshi. Niho nari naratemberanye n'Umulisa, umukobwa w'umutware.